Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze hano kuri Inema TV, ni karibu cyane ku nkuru zacu no ku biganiro byacu bitandukanye. Karibu cyane rero ku nkuru y'urukundo nziza cyane tugiye kukugezaho, ni inkuru ibabaje ku ruhande rumwe ariko nanone wakigiraho byinshi. Ese wowe ni iyihe soko y'umunezero wawe? Ni ubutunzi n'amafaranga? Ni urukundo nyakuri? Ni iki? Reka twumve iyi nkuru ya Kamanzi uko atuganirira amateka ye mu rukundo. Yatangiye agira ati: "Nitwa Kamanzi, ndashaka kugusangiza inkuru yanjye y'urukundo n'ubuzima bwanjye muri rusange. Nyuma yo kuvukira mu muryango ukennye nkabaho nabi bingoye, ubukene butuzonze mu muryango, nabonaga nta kindi kintu na kimwe muri iyi si ya Rurema gishobora kuba kiryana nk'ubukene. Naravugaga nti ninkura nzakora uko nshoboye kose nshake amafaranga menshi nyagwize. Numvaga ko amafaranga ariyo yonyine yabasha gutanga umunezero n'ibyishimo mu buzima. Numvaga ariyo yonyine yabasha gutuma umuntu atuza. Ababyeyi banjye nabo banshishikarizaga kwiga nshyizeho umwete. Nubwo bari abakene ntako batagize ngo muri ubwo bukene bwabo mbashe kwiga. Iteka bambwiraga ko nta mitungo bafite yo kuzandaga, ko nintiga ngo nimenye nzirwaneho nzabaho nsabiriza. Ibyo rero bikantera umwete wo kwiga cyane, ariko nyine bikaba n'amahire kuko nari umuhanga cyane mu ishuri. Iteka nabaga natsindiye ku manota yo hejuru. Ibyo rero byamfashaga no kwiga ku bigo byiza, bya bindi bijyaho abana b'abahanga. Natsindaga neza iteka ryose mu ishuri. Nkimara kurangiza kwiga rero, nahise mbona akazi, ntangira no gushaka izindi bizinesi ku ruhande zinyinjiriza amafaranga. Byarankundiye rero nabyo rwose birampira cyane, kuko izo bizinesi zampaga amafaranga menshi yarutaga n'umushahara wanjye wa buri kwezi, kandi akazi nakoraga nako kari keza kampaga amafaranga menshi cyane. Naricaraga nkashima Imana nti Imana, ibyo nagusabye kuva kera ndabona rwose utangiye kubimpa. Nahise nubaka inzu nziza cyane y'akataraboneka, ngura n'imodoka nziza cyane koko. Ewana, numvaga ubuzima ari ubwo ngubwo kabisa. Inshuti zanjye za hafi nazo zaransererezaga ziti ariko Kamanzi, harabura iki ngo uzane umugore? Ubwo ntubona ko iriya nzu yawe nziza cyane ikeneye umugore uza akayijyamo? Ntubona ko n'iriya modoka yawe nziza ukeneye kujya uyigendanamo n'umukobwa mwiza? Ubwo amafaranga uzayashaka kugeza ryari koko? Ntuzi ko atajya agwira?" Nanjye nkabasubiza nti nimundeke ariko mbanze nigwirize cash uko mbishaka. Iby'inkundo byo rwose sinajyaga mbijyamo, numvaga ikindeba cyane ari ukubanza gushaka ifaranga nanjye nkarigwiza nkabarizwa mu baherwe nk'abandi baherwe bose. Cyane ko n'umukobwa umwe rukumbi nigeze gukunda nari naramenye ko yakoze ubukwe nkimara kurangiza kaminuza. Ikintu cyambabaje ni ukuntu yakoze ubukwe ntaranamubwira yuko mukunda. Numvaga nzabimubwira ari uko nyine ndangije kwiga. Nuko ngiye kumva numva inkuru y'inshamugongo ngo uwera wanjye afite ubukwe. Ariko disi sinamurenganya kuko ntago nari narigeze mubwira ikindi ku mutima. Ikindi kandi se nari narirengagije yuko ubwiza bwe n'ubwitonzi bwe atari njye musore wenyine wabibonaga. Nuko nkicara nkavuga nti reka bamuntware ninjye wibereye indangare. Kuva icyo gihe rero namenya amakuru y'uko Uwera yikoreye ubukwe n'undi mugabo, natangiye gushaka cash nta na kimwe nitayeho. Ndavuga nti n'ubundi ubwo mfite cash sinzabura umukobwa mwiza w'ikizungereza unkunda. Umukobwa wese nzakenera azanyemera n'ubundi. Muri iyo minsi rero mu nshuti zanjye hari harimo n'umusore witwaga Serge. Serge nubwo yari mutoya kuri njyewe, naramurutaga rwose ku buryo bugaragara, ariko twakundaga kuganira, ni umuntu twahuzaga cyane. Serge yari umushoferi muri kampani yasupplyingaga ibikoresho aho nakoreraga. Nuko rero Serge nawe nk'abandi bose aterura ikiganiro ati: "Ariko Kamanzi, ko udashaka umugore koko, ko ufite inzu nziza, ko ufite imodoka nziza, ko ufite akazi kawe gahoraho n'izindi bizinesi ku ruhande utazabura icyo utungisha umuryango, ni iki gituma udashaka umugore?" Nuko ndamubwira nti ariko ubanza amaze kurambirana koko, buri muntu wese tuganiriye ni icyo kintu cyonyine ambwira. Nuko Serge arambwira ati: "Ariko ntukabiturenganyirize rwose, ibyo tukubwira tuba dufite ishingiro." Nuko Serge akomeza kuganira nanjye, ageze aha arambwira ati: "Ariko nyamara niba ari n'ikibazo cy'umukobwa mwiza wenda ukeneye ukaba utaramubona, njyewe naguha pasi." Nuko ndamubwira nti: "Koko se?" Nuko Serge nawe arambwira ati: "Nubizi se ko abashoferi tugenda cyane, twebwe tubona abakobwa beza benshi rwose, naho wowe uba wibereye mu kazi ukakavamo ujya muri bizinesi, nta nubwo ujya ubona umwanya rwose wo kubonana n'abakobwa. Ubundi turanakurenganya, ubundi washaka umugore umukuye hehe?" Nuko nyine nanjye mpita mbwira Serge: "Ntiwabimenye rwose, ngibyo ibyo niberamo." Ngaho se sha Serge, ngaho mpa pasi, njyewe nkeneye umukobwa mwiza w'ikizungerezi w'akataraboneka, umukobwa ariko kandi nanone warezwe, ufite imico myiza, uwo niwe mukobwa nkeneye. Serge arambwira ati: "Rwose ibyo ngibyo bimparire, njyewe abakobwa beza ndabafite, ariko uwo ngiye kukurangira we sinzi ko yakwemera, mba mbona yihagazeho cyane, mba numva avuga ngo akeneye umusore ufite amafaranga menshi ariko nyine uri na handsome." Nuko mpita mubwira nti: "Ibyo bireke, ese wowe aho waberewe wigeze ubona umugabo mubi abaho? Ubwiza bw'umugabo ni ikofi, iteka iyo ikofi ibyimbye rero n'urukundo ruraza." Serge yahise afata telefone ye, nuko arambwira ati: "Ngaho reba uno mukobwa niba wamwemera, wabona ndi gukomeza kuvuga ngo ashobora kutakwemera kandi ari wowe utanamwemera, ngaho murebe umbwire niba wabyemera hanyuma mbahuze." Nahise ndeba iyo foto y'uwo mukobwa muri telefone ya Serge, nuko ndatangara ni: "Mbega umukobwa mwiza we, wakabaye uyu nguyu warampuje nawe kera kose." Nuko Serge arambwira ati: "Uyu nguyu ni na cousin wanjye, ngaho rero niba wamukunze shaka uburyo nyine muhura mukaganira." Nuko mpita mubwira nti: "Biroroshye cyane, niba ari na cousin wawe, wowe muhamagare umubwire ko umukeneye, nuko mujye ahantu mube musangira, hanyuma nanjye nze kuguhamagara nkubwire ko ngukeneye byihutirwa, undangira aho muri, nuko nze mba joininge, nimara kuhagera ibindi byose ubimparire." Numvaga nashyushye cyane, nari maze gukururwa n'ubwiza bw'umukobwa nari maze kubona muri iyo foto. Nuko ndavuga nti: "Si njyewe uri burote tubonanye." Twabipanze gutyo rero, nuko mbasanga aho bari bari ndabasuhuza. Serge abwira uwo cousin we witwaga Angela ko ndi inshuti ye magara, ko ubwo Angela nawe akwiriye kuba inshuti yanjye. Nguko uko natangiye kumenyana na Angela cyane, nuko dutangira kujya tuvugana kuri telefone, nyuma tukajya tunahura tukaganira. Maze kubona amaze kuba inshuti yanjye, ntangira no kumubwira ko mukunda. Ni ibintu natekerezaga ko byoroshye cyane, ariko Angela nkimara kumubwira ko mukunda, umukobwa yarangoye cyane, nuko arampakanira rwose. Nageze aho numva nshaka no kubivamo, mbiganiriza mubyara we Serge, mubwira ko Angela yabyanze burundu ibyo gukundana nawe. Nuko Serge nawe arambwira ati: "Narakubwiye, nyamara Angela ni umukobwa wihagazeho cyane, udapfa gukururwa n'amafaranga. Buriya wabona ari kugira ngo abanze arebe ko ibyo umubwira uba uri serious, ariko ntucike intege nyine, komeza ugerageze." Nuko nanjye ndavuga nti: "Wa mugani wawe, reka nkomeze ngerageze, erega n'ubundi umwiza arahenda. Wenda ninacika intege azabona ko mukunda cyane, hanyuma anyemerere dukundane." Kera kabaye rero Angela yanyemereye urukundo, maze ndishima koko kuba ngiye gukundana n'umukobwa mwiza gutyo. Nta n'igihe rero kinini cyigeze gishira dukundana, mu minsi mike twahise dutangira gutegura ubukwe. Nubwo twateguye ubukwe gutya ariko byihuse, ahahise ha Angela ntaho nari nzi, nta bantu bo mu muryango we nari nzi, nta kintu na kimwe nari nzi. Icyo nari nzi gusa ni uko umukecuru wamureraga nta kintu na kimwe bapfanaga, Angela yari imfubyi. Gusa akenshi iyo namubazaga iby'ahahise bye yatangiraga kubabara cyane, akambwira ngo biramukomeretsa, ngo ntashaka kubivugaho. Nuko nanjye nkamuha amahoro nkamwihorera. Nuko akambwira ngo umuryango afite imbere n'inyuma ni uwo mukecuru wamureze na mubyara we Serge n'indi nshuti ye magara yitwaga Solange, ngo uwo ni wo muryango wonyine afite kuri iyi si. Angela dukundana gutyo, dukora ubukwe, ariko nta kintu na kimwe nzi ku bindi byerekeranye n'umuryango we. Gusa numvaga mukunda cyane, nkumva ndushijeho no kumugirira impuhwe kubera ayo mateka ye yo kuba nta muryango afite. Numvaga usibye kuba ngiye kumubera umugabo, nzamubera umuvandimwe, nkamubera se, nkamubera nyina, nkamubera buri umwe wese mu muryango we atigeze agira amahirwe yo kugira. Ubukwe rero nabwo twaje kubukora, nuko dukora ubukwe bwiza cyane bw'akataraboneka nahoraga nifuza kuzagira iteka mu buzima. Nyuma yo gukora ubukwe rero, Angela twabanye neza, twatangiye kubana twishimye rwose. N'ubundi iwacu abantu bahagendaga cyane yari Solange na Serge, ba bantu yambwiraga bameze nk'aho ari umuryango we, kandi koko n'ubundi niko byari bimeze. Mu byiza no mu bibi rwose iteka Solange na Serge babaga bahari ku bwa Angela. Nta kintu na kimwe nabonaga gishimisha Angela nko kuba abona Serge iruhande rwe nka mubyara we. Nanjye rero bikanshimisha ko mbonye umugore wanjye yishimye. Nyuma y'iminsi mike rero mbanye na Angela, yarambwiye ati: "Ariko chéri, ko cousin wanjye Serge iriya kampani akoramo imeze nk'aho igiye guhagarara, ko iri mu bihombo, wamushakiye akazi muri kampani yawe?" Nuko ndamusubiza nti: "Erega akazi nakamubonera, ariko wibuke ko Serge nta mashuri afite, yarangije amashuri yisumbuye yonyine, kandi urumva nta mwanya rwose ufatika nabona namuha wo kuri iyo level ye. Kugira ngo mubonere akazi keza bisaba ko yaba afite impamyabumenyi yo ku rwego rwo hejuru." Nuko Angela ahita ambwira ati: "None se nyine ko wumva ntayo afite, kandi disi we aba ashaka kugenda ngo akomeze kaminuza, akomeze yige ngo arangize amashuri ye, nuko bitamwemerera nyine, kubona ubushobozi biba bigoye." Nuko mpita mubwira nti: "Ibyo nta kibazo, nimba yumva ashaka kugenda agakomeza kaminuza akayirangiza rwose, na masters njyewe nabimwishyurira akabirangiza, nuko akaza nkamuha akazi keza cyane nawe akabaho neza." Nuko Angela arambwira ati: "Ndabizi neza ko ibyo bintu Serge yabyemera, kuko ni nabyo byifuzo bye rwose. Ndaza kubimuganirizaho, nabyemera ndakubwira." Bidatinze rero Angela yaraje ambwira yuko Serge yiteguye kujya gukomeza amashuri ye. Ati: "Ariko nagusabaga ko yajya yiga aba hano, kuko n'ubundi kaminuza yakigaho turegeranye. Nta mpamvu rero yo kugira ngo agende ajye yiga ataha kure kandi hano twegeranye na ririya shuri agiye kwigaho." Nuko nanjye ndamubwira nti: "Ariko se kuki nabigiraho ikibazo? Urumva ibyo bintu hari icyo bitwaye? Naze rwose abe hano, ajye yiga ataha hano, ibyo ngibyo nta kintu na kimwe bitwaye." Serge yatangiye kuba mu rugo gutyo, nuko nataha nkamubona ari kumwe na Angela bishimye baseka cyane. Kuva Serge yatangira kuba mu rugo, natangiye kubona Angela afite umunezero mwinshi udasanzwe. Nataha nkasanga bari gukina udukino twinshi dutandukanye, baseka bishimye, amuteruye, nkamubaza nti: "Si ibyo muba murimo ni ibiki?" Nuko nawe akambwira ngo baba barimo gutera ububyara. Nanjye nkigendera nti iby'ababyara sinabyivangamo. Imana nayo yaduhaye umugisha, nuko iza kuduha abana babiri b'abahungu. Abo bana banjye narabakundaga cyane. Hejuru y'uko nari umubyeyi wabo, nari n'inshuti yabo. Iminsi rero nayo yaragiye, nuko nayo iricuma. Ubwo Serge nawe niko yari amaze kurangiza kaminuza. Nuko arambwira ngo niba koko mwemereye ko akomeza na masters, ngo ngaho ninkomeze murihire nayo ayirangize. Nuko ndamubwira nti: "Fatiraho rwose, nta kibazo kirimo." Nuko Serge nkomeza kumwishyurira amashuri, atangira kwiga na masters. Abana bacu nabo ubwo bari bamaze gukura. Muri iyo minsi ariko njyewe natangiye kubana nabi n'umugore wanjye Angela. Yari asigaye ansuzugura, namubwira ikintu akandebera ku rutugu, ntiyatinyaga no kunsuzugurira imbere y'abashyitsi. Nuko nkamubwira nti: "Nibuze uzajye wihangana ureke kunsha amazi no kunsuzugurira imbere y'abantu, byibuze uzajye ubikora turi twenyine." Nuko nawe akimyoza, ukabona rwose ibyo ndi kumubwira ameze nk'aho ndi kumutera iseseme, nuko akikubita akagenda. Angela yatangiye kumbabaza cyane, noneho byagera mu kubahiriza inshingano z'abashakanye bikaba ibindi bindi. Iteka yambwiraga ko ananiwe, nkibaza umunaniro ahorana bikanyobera. Nta kazi yagiraga, twari dufite abakozi babiri. Nkibaza nti: "Se ikintu kiba cyatumye Angela ahorana umunaniro koko ni igiki?" Nagira ngo mbimuganirizeho tugatangira tugashwana. Yatangiye noneho no kwiharazwa kutamvugisha, nyamara nataha nkamusanga mu rugo we na Serge bishimye baseka. Nyamara twaba turi kumwe twembi, ukabona Angela nta kintu na kimwe afite cyo kumbwira, n'icyo mubwiye akimyoza cyangwa agaceceka. Natangiye kubona hagati ya Angela na ya nshuti ye Solange nabo ibintu bitameze neza. Iteka namusangaga kenshi mu rugo batongana bombi, nuko bambona bakijijisha, bakambwira ngo ni utuntu dutoya batumvikanagaho ngo ariko baraza kudukemura. Muri iyo minsi Angela yari asigaye afite amakosa menshi ntakurondorera ngo nyarangize. Yari atangiye gusesagura amafaranga y'urugo, amwe akayafata ntanabizi kandi rwose ntatinye no gufata amafaranga menshi cyane. Namubaza icyo yari agiye kuyakoresha, nuko tugatangira tugashwana. Ibibazo byari biri hagati yanjye na Angela byari bimaze kuba umurundo, byari byinshi cyane. Umunsi umwe naragiye ngeze mu kazi no kwicara ngo ntuze ngakore birananira, nuko nza gutaha kare. Numvaga nshaka kugera mu rugo kare nkaganira na Angela ku bibazo twari dufite byari bitwugarije, kugira ngo nibinatunanira dushake abandi bantu batugira inama, turebe icyo twakora kugira ngo twongere tubane neza nka kera. Nuko ndataha ngeze mu rugo numva urusaku rw'abantu babiri barimo batongana. Numvise amajwi neza, numva n'ijwi rya Angela na ya nshuti ye magara Solange. Habuze umuntu uza kunkingurira. Angela na Solange barimo batongana cyane, batangira no kurwanira ku rugi. Solange ati reka mfungure rega mbivuge, n'ubundi uyu munsi ndi bubivuge pe, ntabwo buri bwire ntabivuze. Ntabwo nzakomeza kukubikira aya mabanga yawe, kandi n'ubundi rega bizagera aho bimenyekane. Solange yageze aho arusha imbaraga umudamu wanjye Angela, nuko arafungura, mpita nanjye ninjira vuba vuba. Ese muriho murapfa iki? Kugeza n'aho numvaga mushaka no gutangira kurwana. Ni iki cyabaye? Solange yashakaga kugira icyo ambwira, Angela nawe agahita amucecekesha akamurusha ijwi rwose, agahita ambwira ati chérie rwose Solange ntugire ikintu na kimwe wemera mu byo agiye kukubwira, byose ni ishyari adufitiye, arashaka kuduteranya. Solange ati eee byose rega ndabivuga, ibyo urimo byose ndabivuga rwose, ndambiwe ibintu wirirwamo, ndambiwe kukubikira amabanga mabi. Angela agahita amufata umunwa. Solange nawe rwose nubwo wabonaga ashaka kugira icyo avuga, ariko wabonaga afite n'ubwoba. Nuko hashira akanya ntaramenya mu by'ukuri ikintu barimo gupfa. Namaze akanya mpagaze aho ngaho mu rugo, nuko mbona abana sindi kubabona, kandi ubundi aya ariyo masaha bagereraga mu rugo bavuye ku ishuri, kandi umudamu wanjye Angela niwe wajyaga kubazana. Nuko mpita mpindukira mbaza Angela nti ubundi abana bari hehe? Wavuye se kubazana? Angela ati nari kujyayo nte se ko Solange yazindukiye aha ngaha antesha umutwe? Nari kujyayo nte koko? Wagira ngo ni gatumwa. Nuko mpita mubwira n'umujinya mwinshi nti Solange se yagufashe amaguru? Angela ubwo nta soni ufite koko? Uri muri ayo matiku yawe, urimo uratongana, uri gushaka kurwana, uzizi neza yuko abana bakiri ku ishuri batarataha. Nuko ndavuga nti reka mbanze ngende nizanire abana, ariko nkeneye kumenya mu by'ukuri ibyo murimo wowe na Solange. Bimaze kundenga rwose. Ninza ndashaka yuko tubiganiraho twitonze nkamenya ibintu muba murimo gupfa. Nuko nkimara kuvuga gutyo Solange ahita aseka cyane, ati erega wahangayitse ngo abana ntibarataha, abana bawe se? Ubwo gutuza biranze rega ngo ugiye kubanza kwizanira abana ku ishuri. Ubundi se urinda guhangayika gutyo, wabwiye se akajya kubazana? Nkimara kumva ibyo Solange yari amaze kuvuga nahise ntangara cyane, ngira ngo Solange yarwaye mu mutwe, atangiye kuvanga rwose ibintu. Ngira ngo Solange atangiye kuvuga ibiterekeranye. Angela nawe ahita agenda yiruka yinjira mu nzu. Solange ahita amubwira ati icyaha we, ubwo rero ubwoba burakwishe ugiye kwihisha, hama hamwe byose mbishyire ku karubanda. Nahise mbwira Solange nti none se Sola, ibyo urimo uvuga ni ibiki? Solange ahita ambwira ati umva rero njyewe nkubwize ukuri, nubwo Angela yanyemereye amafaranga ngo sinzamuvemo, sinakomeza guceceka ngo ndebere ibintu bibera aha ngaha. n'Imana yazabimbaza. Angela arakubeshya rwose, nta na rimwe yigeze agukunda, aracyikundanira n'uwo bahoze bakundana kuva kera. Namusabye kubireka yanga kunyumva, none rero ukuri maze igihe mubikiye ndabona nshaka kugushyira ku karubanda. Maze igihe kinini nzi ukuri kose ku biri hagati ya Angela. Kamanzi, rwose umbabarire ko ntabashije kubikubwira na mbere kose. Nuko mpita mbwira Solange n'umujinya, ariko kutavuga ngo urase ku ntego, ibyo urimo uvuga ni ibiki? Nuko Solange arambwira ati: "Kamanzi, bariya bana bose uko ari babiri ntago ari abawe, nta mwana n'umwe ugira." Umujinya wahise unyica, nuko njya mu nzu ngo ndebe Angela ansobanurire neza ngo numve ko ibyo Solange arimo kuvuga ari byo koko. Nuko Solange ambonye nihuta nsanganira Angela mu nzu, nuko ahita avuga ati: "Ariko ubundi urajya kumubaza uramubaza iki? Bariya bana ubona musa, hari n'agasura kawe na kamwe rwose ubona mufitanye? Ubu bariya bana wowe iyo ubitegereje ubona ari abawe? Menya ko nta mwana n'umwe ufitanye na Angela. Yavuze ko uri mubi, mutazigera mubyarana mu buzima, ngo ntiyabyarana n'umugabo usa nawe." Solange arakomeza ati: "Bariya bana bose uko ari babiri ni aba Serge." Ati: "Ubwo rero wamwishyuriye kaminuza arayirangiza, na za masters agiye kuzirangiza, ngo ubundi umushakire akazi keza, poste ikomeye cyane rwose, hanyuma we na Angela nyine bagende bibereho badamarare. Hari ikindi se bagushakaho?" Solange uko yakomezaga kuvuga ibyo byose niko umujinya warushagaho kunyica, mpita nibuka ukuntu koko abo bana banjye bombi bose basa na Serge, nibuka ukuntu twirirwa tumubwira ngo niwe muntu wenyine wo mu muryango wacu usa n'abana bacu. Umujinya waranyishe cyane ku buryo numvise ntangiye kurakarira cyane Solange umbwije ukuri, numvaga birutwa n'uko yari kundeka nkakomeza nkiberaho mu kinyoma nishimye, aho kumenya ukuri kukambabaza kuri urwo rwego. Nahise mpindukira ngo nsubire inyuma njye kureba Solange mucecekeshe, numvaga arimo antera umujinya ku magambo menshi yakomezaga kuvuga, nuko ngenda namurakariye cyane. Mpita nsohoka nihuta nti: "Nawe uceceka aho, ubwo se urimo uravuga ibiki? Wanze kumbwira ukuri kose kuva ku itangiriro kandi wari ubizi, none nyuma yo kunsahurira urugo ngo urashaka amafaranga ngo bakwishyure utazabivuga, urarenzaho n'ayo magambo yose." Ariko ngeze hanze nasanze Solange nawe yumvishe uwo mujinya nsohokanye, nsanga yarenze kera. Nicaye aho ngaho mbitekerezaho, numva ibyo maze kumva bitangiye kundenga, nuko ntangira kutabyemera, ntangira kumva rwose ibyo bintu bidashoboka bitanabaho, ntangira kujya muri denial. Umutima wanjye wanze kubyemera rwose. Ndavuga nti buriya koko Solange ashaka kunteranya na Angela, biriya bintu ari kuvuga si byo. Abana nabo niko bakiri ku ishuri babuze ujya kubazana. Nakomeje kwicara aho ngaho natwawe n'ibitekerezo, nshiduka ku ishuri aho abana banjye bigaga bampamagara bambwira ko abana baheze ku ishuri babuze umuntu ubatahana. Nuko ndababwira nti mutwihanganireho gatoya tuze tubatware. Numvaga nataye umutwe nta n'imbaraga mfite zo kujya kuri vola, nuko mpamagara sister wanjye ngo agende abanzanire, ntimbabarire ugende ufatire abana ku ishuri ubazane, hano twahuye n'ibibazo mu rugo, genda nugera hano ndakubwira. Nuko nawe aramfasha aragenda arabazana. Abana baraje bavuye ku ishuri barampobera nk'ibisanzwe, nanjye ndabahobera, numvaga abana banjye nkibakunze cyane. Ariko nabitegereza nakibuka n'amagambo maze kumva agahinda kakanyica, nkavuga nti Mana yanjye umfashe biriya bintu ntibibe ari byo. Sister wanjye nahise mufata tujya ahiherereye dutangira kuganira, nuko mubwira ibyabaye byose, nuko ndamubwira nti ariko ndumva nabuze umwanzuro w'ikintu na kimwe nakora. Abana banjye sinshaka kubabura nubwo mama wabo namurakariye numva ntashaka kongera kumubona no mu maso. Nuko sister wanjye arambwira ati ariko rero icyiza fata abana mugende babapime DNA urebe ko ari abana bawe koko cyangwa umenye ko atari abawe, nibwo uri bumenye umwanzuro w'ikintu uri bukurikizeho. Natangiye kurwana no kwikuramo ubwoba nari mfite, nuko ndemera ngo tujye kubapimisha. Ubwoba bwa mbere nari mfite bwari ubwo gusanga abana atari abanjye, kuko numvaga ntashaka kubabona. Numvaga kuba Angela we na Serge baba barancaga inyuma mu myaka 6 yose twari tumaze tubana, nta kintu byari kuba bintwaye, ariko nkavuga nti byibuze abana bo nsanga ari abanjye. Twaragiye nuko baradupima, ariko ibisubizo aho biziye biza n'ubundi abana bose uko ari babiri nta n'umwe wanjye urimo. Narababaye, numva mbaye ikigoryi, numva mbaye imbwa, ndavuga nti nta kintu na kimwe maze kuri iyi si. Agahinda karanyishe, ariko bigeze aho nshyira ubwenge ku gihe, ndatekereza neza, nsanga koko nari kuba narabibonye mbere hose ko Angela na Serge byose ari imitwe bankinnye. Natangiye kwibuka ukuntu Serge ari we waje kunyirebera akampa pasi. Yari yaranyize neza, yarabonye ko mfite amafaranga, yari abizi neza ko rwose ari njyewe fondasiyo y'imibereho ye na Angela. Nkibuka nanone ukuntu Angela yanduhije mutereta kugira ngo anjijishe ntabona ko ankeneyeho amafaranga. Ni byinshi nibutse muri ako kanya, ukuntu mu myaka 6 yose namaranye na Angela atigeze anyereka urukundo, bisa naho rwose n'ubundi Serge ari we wari umugabo we wa nyawe, kuko igihe cyose yamushakiraga yaramubonaga, bisa nkaho ari njyewe wari umucumbitsi muri urwo rugo rwanjye. Serge yajyaga akunda gufata abana banjye akabasohokana, akabatembereza, akabagurira utuntu twinshi twiza, nanjye rega nkishima ngo ankundire abana, kumbi yari arimo abikorera abana be bwite. Ako kanya nibwo noneho nabonye neza ko nabaye ikigoryi kuva kera, nibutse ukuntu najyaga nza nkamusangana na Angela amuteruye bakina bishimye, bakanshushanya ngo barimo baratera ububyaro. Umujinya warushijeho kunyica, nuko njya muri miroir ndireba nti ese ubu koko Mana yanjye ndi mubi ku ruhe rwego ku buryo umuntu yankorera ibintu nka biriya Angela ankoreye? Ese ubu ndi mubi koko gute ku buryo umuntu yavuga ngo ntazigera atekereza kubyarana nanjye, ngo ndi mubi cyane? Agahinda karanyishe, nuko ntangira no kurira. Agahinda karanyishe ku buryo numvaga nanjye ubwanjye ntazi ikintu cyo gukora. Ndavuga nti Mana, kuki koko bariya batekamutwe ari njyewe waboherejeho? Nkimara kwiyakira rero ku byambayeho, nahise ntangira gutegura gatanya, nuko dutangira gusaba divorce, nuko biza no kudukundira, divorce barayiduha. Twakoze divorce njyewe na Angela, ibyanjye nawe birangira gutyo. Nyuma y'iminsi mike Solange yaje kunsaba imbabazi ngo nimubabarire ko atigeze ambwira ibya Angela na Serge kandi yari abizi kuva kera, ngo bashakaga kuzashaka umugabo w'umukire ufite amafaranga menshi, akaba ariwe ubabera igishoro cy'ubuzima bwabo, kubera ko nyine ngo Angela yakundaga Serge ariko amubwira ngo ntabwo bazabana ari umukene gutyo, ngo babanze bashake umugabo batekere umutwe, ngo nuko akabasha kubaha igishoro cy'ubuzima. Nuko Solange ndamubwira nti erega warakererewe, ibyo byose urabimbwira ngo mbimaze iki muri kano kanya? Solange arambwira ngo nimubabarire, yatinyaga gutakaza ubucuti bwe bwari buri hagati na Angela, ariko yumvishe umutima ukomeza kumurya cyane atakomeza kubika iryo banga ribi. Ndamubwira nti Solange, wita umwanya wawe, warakererewe, genda wikomereze ubuzima bwawe, nanjye ubwo ndimo ubu ngubu narabwakiriye. Nubwo ariko Solange namubwiraga gutyo, nkamubwira ko ubuzima ndimo nabwakiriye, byari ukumujijisha ngira ngo mbone n'ikimunkurira aho ngaho. Numvaga ntashaka kumubona mu maso yanjye, nawe numvaga ari kurushaho kuntera agahinda ko yampishe ibyo byose kandi yari abizi. Nari mbayeho mu mubabaro ukomeye. Natangiye gutekereza ukuntu kera nari nzi ko amafaranga ariyo yonyine azana umunezero mu buzima, mbona naribeshye. Nari mbayeho mu gahinda, mu bwigunge kandi nyafite. Niberagaho njyenyine, wumve ko nta n'umukozi nagiraga. Numvaga narazinutswe ikintu cyose cyitwa umuntu, numvaga nta muntu n'umwe nakwizera. Nibutse ukuntu abakozi b'iwanjye babonaga ibyo Serge na Angela birirwamo ariko bakanga kubivuga kuko babaga barahawe amafaranga ngo baceceke. Rero nari mbayeho numva nta muntu n'umwe nkunze muri iyi si. Numvaga n'abantu bose banyanga, nta muntu n'umwe unkunda. Nikomereje ubuzima bwanjye nyine, numva ikintu cyitwa umugore narakizinutswe burundu. Iminsi yaragiye iba myinshi rwose ntatekereza kuzongera gushaka umugore mu buzima bwanjye. Umunsi umwe rero ndimo ntaha mvuye ku kazi, naravuze nti reka nyure kuri supermarket ngire ibyo ngura, mu rugo hari ibintu byinshi byari byashize nagombaga gutahana. Ndimo ninjira, nagonganye n'umukobwa wasohokaga yihuta cyane ari kuri telefone, nuko tumaze kugongana ahita ambwira ngo sorry, mpita numva ijwi ndarizi. Murebye mu maso mbona ni Uwera. Ndavuga nti ndarota cyangwa Uwera ni wowe? Nawe arandeba arambwira ati Kamanzi ni wowe? Burya koko abadapfuye barabonana pe! Ntago numvaga ko nyuma y'igihe gishize tutabonana nzongera nkakubona. Uwera twahise duhoberana. Hashize akanya gato hahise haza umudamu nuko aransuhuza. Byagaragaraga ko uwo mudamu yari ari kumwe n'Uwera. Nuko ahita abwira Uwera ati tugende se cyangwa uracyahuzeho gatoya? Uwera ati ndaje rwose nk'umunota umwe wonyine. Nuko uwo mudamu aramubwira ati reka ngende ubwo nyine mbe ngutegereje. Nuko Uwera nawe aramubwira ati humura rwose ndahita nza singukereye. Uwo mudamu amaze kugenda, Uwera yarambwiye ati cyakoze ndishimye kuba twongeye kubonana, ariko reka ngende uriya mudamu ntamukereye, ni umuturanyi wanjye yarampaye lift. Nuko ndamubwira nti ese nuko bimeze, mureka agende noneho ndaza kukugeza mu rugo nta kibazo. Ariko Uwera nyine mubwiye gutyo yarabyanze ati oya, atagira ngo namukinishije. Nahise mubwira nti ngaho mpa nimero yawe ya telefone tujye tuvugana. Twarongeye duhana contact, nuko Uwera arigendera. Naratashye ngeze mu rugo ntangira gutekereza ukuntu Uwera twakuranye, ukuntu twaruhanye, nubwo twabanaga muri ubwo bukene bwose, iwacu bari abakene n'iwabo Uwera ari abakene, ariko twabaga twishimye. Twarahuraga tukaganira, tugaseka, byose bigasa naho birangiye. Iyo nabaga nahuye n'Uwera, umunsi wanjye wagendaga neza cyane. Sinabaga nkitekereza ku mibereho yanjye mibi ukundi. Uwera rero ntabwo najyaga mwibagirwa na rimwe mu buzima. Uwera ntiyancaga intege, yari wa muntu uhora ambwira ati umunsi umwe natwe ubu buzima bubi turimo buzashira, tubeho twishimye nk'abandi. Hari byinshi rero namwibukiragaho mu buzima bwanjye. Nuko ariko ndababara nongeye kwibuka ukuntu bamuntwaye. Nkiri muri ibyo bitekerezo rero nahise nibuka ukuntu nabonye Uwera akimeze nk'aho akiri umukobwa. Nuko ntangira gutekereza neza, nibuka ko nabonye no ku ntoki ze nta mpeta yambaye. Nuko ku mutima ndavuga nti buriya wabona adakunda kwambara impeta. Ariko nanone ndakomeza ndabitekereza cyane, nibutse ukuntu namubonye ameze nk'ukiri umukobwa. Ese buriya Uwera umugabo we baratandukanye? Ese buriya byagenze bite? Natekereje ibintu byinshi kuri Uwera. Byaranshanze numva Uwera tugomba kubonana nkabimwibariza. Nuko mu gitondo mbere y'uko njya ku kazi ndamuhamagara ndamubwira ngo nshaka yuko duhura. Nuko Uwera duhana randevu y'igihe tuzabonanira. Mu mutima wanjye nari ntangiye gusenga isengesho riba Imana imbabarire, naravugaga nti nk'ubu ngubu Imana ikamfasha Uwera akaba nta mugabo abana nawe, rwose noneho ntiyakongera kunshika. Sinjye warose rero igihe nahanye n'Uwera kugira ngo tubonane kigera. Naravugaga nti ngize amahirwe nkasanga Uwera nta mugabo afite, noneho ntiyakongera kunshika. Twaragiye nuko turabonana. Ikintu cya mbere nakoze nkimara kubona Uwera natangiye nanone kumwitegereza ku ntoki, nuko koko mbona nta mpeta yambaye. Nuko mu mutima ntangira kwisetsa. Uwera rero twatangiye kuganira byinshi, nuko Uwera ageze aha arambaza ati ariko Kamanzi, uwo mudamu wawe arabizi ko twaje guhura? Nuko arambwira ati njye nitinyira abadamu baza babaza abakobwa ngo barashaka iki ku bagabo babo. Kandi rero urumva nyine baba bafite ishingiro. Rero nanjye numva nifitiye ubwoba pe. Nuko ari wowe nyine, ubundi nta mugabo nari kwemerera ko duhura nk'uku nguku. Nahise mubwira nti wigira ubwoba erega hari impeta ubona nambaye se? Bivuze ko rero kuganira n'umukobwa uwo ari we wese nta kibazo kibirimo. Nuko mpita mboneraho ndamubwira nti ariko se ubundi ko abagabo twananiranye tutajya dukunda kwambara impeta, wowe bimeze bite? Ni ubushake bwawe ko mbona utajya ukunda kwambara impeta? N'ubushize kandi ntago wari wayambaye. Ni uko utabikunda se? Ni ukubera iki? Uwera yarambwiye ati: "Ariko nawe uzi kwitegereza, ubwo koko n'ubushize wari wabibonye ko nta mpeta nambaye?" Yego nyine sinari nyambaye kandi n'ubu sinyambaye. None se Kamanzi, ubwo tuvuge ko ibyambayeho koko ntabyo uzi? Nuko ndamubwira nti: "Ni ibiki byakubayeho, Uwera?" Uwera yahise ambwira ati: "Jyewe rero natandukanye n'umugabo wanjye, nari nzi ko ubizi." Nuko ndamubwira nti: "Shawe, ihangane disi, nuko byakugendekeye." Nubwo Uwera namuhaye pole gutyo, ariko mu mutima wanjye nari ndimo guserebwa. Numvaga nahaguruka nkabyina ka mu kirenge. Numvaga iyi ari inkuru nziza cyane rwose numvise. Nuko ndakomeza ndamwihanganisha, nawe arambwira ati: "Erega humura Kamanzi, rwose bikomeza kunyihanganisha cyane, kuko hashize igihe kinini cyane ibyo bibaye, naranabyakiriye rwose." Nuko mpita mubwira nti: "Ariko Mana yanjye, ingo zigira ibyazo! Ukuntu uri umukobwa mwiza, wihangana, witonda, umuntu mwagize ibyo mupfa koko mukananiranwa kubana mugatandukana, ubwo byagenze bite koko?" Nuko Uwera arambwira ati: "Nyine urabyivugiye ko ingo zigira ibyazo. Njyewe n'umugabo wanjye ikintu cyadutandukanyije ntago wabyizera, ariko nyine bibaho, abantu ntago bakira ibintu ku rugero rumwe. Njyewe ikintu napfuye n'umugabo wanjye ni uko twabuze urubyaro. Twamaze igihe kinini twarabuze urubyaro, tujya kwa muganga, abaganga batubwira ko twese twembi turi bazima, ko tugomba gutegereza wenda igihe kizagera tukabyara, ariko umugabo wanjye kubyihanganira biramunanira. Yatangiye kunsha inyuma, nuko aza gutera undi mukobwa inda, babyarana umwana. Ibyo narabyihanganiye, ariko ntibyarekera aho, kuko bidatinze rwose yahise amutera n'indi nda ya kabiri, babyarana abana babiri. Rero igihe cyarageze, nuko ntangira kutumvikana n'umugabo wanjye, arambwira ati: 'Rega n'ubundi umugore niwe ubyara, wowe sohoka muri uru rugo, nyirarwo yabonetse. Sohoka rwose kuko umpekeye yabonetse.' Nuko nanjye koko numva nibyo ko rwose umugore mu rugo ahari. Nuko ntangira gushwana n'umugabo wanjye, tuza no gutandukana, muha amahoro, yibanira n'umugore wari umufitiye abana. Ngibyo ibyanjye n'umugabo wanjye.'" Uwera nkimara kumva iyo nkuru ye disi, numvishe ambabaje, ariko nanone mu mutima ndavuga nti: "Wabona ari wowe Imana yangeneye, erega n'ubundi kuva kera naragukundaga." Nuko Uwera nawe ahita ambaza ati: "Wowe se bimeze bite Kamanzi? Nizere ko ubu ngubu umaze kugira abana bakuru." Uwera akimara kumbwira gutyo nahise nseka, ndamubwira nti: "Ariko Uwera, ubundi ubuzima bwanjye n'ubwawe njyewe mba mbona ari copy paste. Ni ibintu bisa neza neza, usibye ko wenda Imana bimwe yabifashe ikabiha izina ry'umugabo, ibindi ikabiha izina ry'umudamu. Ibi ubuzima bwanjye n'ubwawe iteka burasa, ni ibintu ubona bigenda bisa nk'ibyisubiramo." Nuko Uwera arambwira ati: "Bimeze bite se kutambwira? Ntabwo ndi gusobanukirwa n'ibyo uri gushaka kumbwira." Nahise mubwira nti: "Urabizi Uwera, nanjye umudamu wanjye twaratandukanye. Nanjye umudamu wanjye rwose hashize igihe dutandukanye, kandi nanjye nta mwana n'umwe yigeze ansigira." Uwera aratangara ati: "Namwe se mwari mwarabuze urubyaro?" Nuko ndamubwira nti: "Njyewe ntabwo ari uko byagenze, ahubwo umugore twabanaga yantekeye umutwe. Yibaniraga n'undi mugabo, njyewe rero akantekera umutwe anshakaho amafaranga. Namutekerereje ibyanjye na Angela uko byagenze byose kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma." Uwera araseka cyane arumirwa ati: "Kamanzi, noneho ndumiwe koko, ibintu byanjye n'ibyawe birasa. Twese tugire gutandukana n'abo twashakanye, nta n'abana badusigiye." Twese twahise duseka, ibyari ibibazo tubigira urwenya rwose, turaseka cyane. Nuko agahinda nari mfite natewe na Angela karangira kuri uwo munsi, ntangira kwiganirira n'Uwera turaseka cyane. Amasaha nayo yatangiye kwicuma, Uwera atangira kumbwira ngo agiye gutaha. Nuko ku mutima ndavuga nti: "Erega ibi ngibi ntabwo byakunda, ntabwo Uwera ashobora kugenda uyu munsi ntamutoboye ngo mubwire ko mukunda. Sinshaka ko bongera kumuntwara, sinazibabarira." Naramubwiye nti: "Buretse kugenda tubanze tuganireho gakeya." Nuko hashize akanya ntangira kumubwira ko mukunda cyane, ko rwose anyemereye twakikundanira, ko nahereye kera mukunda. Nuko Uwera arambwira ati: "Wishaka kumfatirana ngo ni uko twembi twahuye n'ibibazo bimwe. Banza ubitekerezeho neza, uzabimbwira ari umwanzuro watekereje." Nuko ndamubwira nti: "Uwera, n'ubundi kuva kera naragukundaga, n'ibi ngibi rwose mbabarira ubyumve nk'ukuri." Uwera yaranyangiye burundu, dutandukana yampakaniye. Sinamuhaye amahoro, nakomeje kumubwira ko mukunda, bidatinze nawe rwose aza kunyemerera urukundo, Uwera dutangira gukundana. Igihe cyarageze rero Uwera tuza no kubana. Uwera yambereye umugore mwiza w'intangarugero. Yarankundaga nanjye ubwanjye nkabibona. Yanyibagije amarira n'agahinda natewe na Angela. Sinamenye rwose n'uko byagiye. Igihe cyaje kugera aratwitaza no kubyara umwana mwiza cyane w'umukobwa. Narishimye cyane kuba nongeye kugira umwana. Nicyo kintu cya mbere nabonye kiryoha mu buzima, kwitwa umubyeyi, ufite abana bagushagaye, utaha mugaseka mugakina, ni ubuzima bwari bwarandyoheye cyane. Narishimye rero ko nari nongeye kubaho muri ibyo bihe. Twembi twaramurebaga tukumva ari nk'igitangaza, tukumva ari nk'inzozi. Nuko tukavuga ngo tugomba kubyara abana benshi kugira ngo tubone ko ibyo turi kubona atari inzozi, ko ari ibintu bya nyabyo. Nta kintu nabonye kiryoha mu buzima kigatanga n'umunezero mwinshi ntagereranywa nko gukunda nawe ugakundwa. Umuntu akagukunda nawe ukabibona, akakuba hafi mu byiza no mu bibi. Nabonye ari ryo banga ry'umunezero w'ubu buzima, ibindi byose biza ari umugereka. Ngiyo rero inkuru yanjye Kamanzi, nawe nkwifurije kuzahirwa n'urukundo mu buzima. Ni aha rero dusoreje inkuru yacu, inkuru ya Kamanzi wahuye n'ibibazo bikomeye cyane byo guhura n'umuntu amubeshya urukundo kandi nyamara ari umutekamutwe. Ariko nanone nshimishijwe cyane n'uko yaje guhura n'urukundo rw'ubuzima bwe, akongera akaryoherwa n'ubuzima. Ndagushimiye cyane rero ko wabanye natwe, nshishikariza umuntu wese utarakora subscribe ko yayikora agakomeza kubana natwe. Inkuru zacu rero n'ibiganiro byacu ni akagaruka, naho ubutaha mu zindi nkuru nyinshi cyane nziza tuguteganyirije. Imana ibarinde.